250. Road 250. Visit Rwanda ni intero dukunze gukoresha mu gihe turimo kwamamaza ibyiza nyaburanga by'igihugu cyacu. Parike Akagera ni urugo rukomeye rusurwa na benshi kuko rutunze ibyiza nyaburanga bikurura benshi. Hari byinshi ushobora kuba wibaza kuri Parike Akagera. Muri aka kanya uraza gusubizwa nureba iyi video yose ukayirangiza. Njye nitwa Joshua Byiningiro, iyi yo Road 250. Parike y'Akagera yabayeho kuva mu mwaka w'1934 yitwa Akagera kubera umugezi w'Akagera uri hagati y'u Rwanda na Tanzania. Akagera gaherereye iburasirazuba bw'u Rwanda. Iyi parike y'Akagera iri ku buso bungana na kilometero kare 1,220,000, mu gihe mbere yari ifite kilometero kare 2,700,000. Yaje kugabanywamo hafi kimwe cya kabiri cy'uko yanganaga bagiha abaturage. Parike y'Akagera ikora ku turere dutatu ariko Kayonza, Gatsibo na Nyagatare. Irangwa n'ishyamba, ibishanga, imisozi mito ndetse n'ibyatsi by'umukenke cyangwa se savana mu rurimi rw'Icyongereza. Parike y'Akagera ibamo inyamaswa zigiye zitandukanye zirimo imparage, udusumbashyamba, inzovu, intare, ubwoko bw'inyoni burenga 480, ingurube z'ishyamba ndetse n'izindi nyamaswa zigiye zitandukanye. Mu majyepfo y'iyi parike hari ikiyaga kinini cyitwa Ihema, ari nacyo gicumbikiye imvubu n'ingona. Hifashishijwe imibare yavuye mu ibarura ryo mu mwaka wa 2019, inyamaswa zose ziri muri iyi parike y'Akagera zose hamwe zibarirwa mu 13,500. Inyamaswa zo mu Kagera zibayeho mu buryo zirinzwe neza mu mibanire yazo, zibaho zitungana hagati yazo. Indyanyama zikarya indyabyatsi bigahererekana mu rusobe rw'ibinyabuzima ecosystem mu rurimi rw'Icyongereza. Akenshi indyabyatsi nizo zikunze kubana zikanacungirana umutekano, mu gihe indyanyama zo usanga zicungana imwe ihava indi kabona kuza. Akenshi usanga ubwoko indyabyatsi aribwo bwororoka cyane, ari nayo mpamvu hagaruwe intare muri iyi parike y'Akagera, aho intare zigarukiye zagize uruhare mu kugabanya indyabyatsi ngo hirindwe ingaruka ku rusobe rw'ibinyabuzima.
Wanyumvishe neza ubwo navugaga ko intare zagaruwe muri Parike y'Akagera bisobanura neza yuko zahoze imbere nyuma zikaza gushira. Uti byagenze gute? Mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'1994 mu Kagera habagamo intare zirenga 200. Nyuma y'uko Jenoside ihagarikiwe zagiye zicwa urusorongo n'abaturage bari bamaze gutahuka bifashishije uburozi. Ibi babitewe n'uko bashakaga kurengera amatungo yabo yaribwaga n'izo ntare. Ibi byamenyekanye nyuma y'uko hasuzumwe intare eshatu zasanzwe zapfuye mu mwaka w'1998. Mwaka 2009 Leta y'u Rwanda yasinyanye amasezerano y'ubufatanye na African Park y'imyaka 20. Muri aya masezerano hari hakubiyemo imishinga igiye itandukanye harimo n'iyo kubungabunga ndetse n'imicungire y'iyi parike. African Park cyangwa se Parike Nyafurika tubigenekereje mu Kinyarwanda ni umuryango udaharanira inyungu ufata inshingano zitaziguye zo gusana ndetse no gucunga mu gihe kirekire parike mu buryo burinzwe ku bufatanye bwa za guverinoma n'abaturage. Mwaka 2015 binyuze mu bufatanye na African Park ndetse n'ikigo gishinzwe iterambere RDB Rwanda Development Board, intare zongeye kugarurwa mu Kagera nyuma y'imyaka irenga 20 zaracitse muri iyi parike. Ku ikubitiro hazanywe intare 9, 7 muri zo zari ingore naho 2 zisigaye zari ingabo. Mwaka wakurikiyeho African Park ifatanyije na RDB yazanye inkura 18. Mu ntangiriro z'umwaka 2019 habaruwe abarenga 50,000 basuye Parike y'Akagera. Kimwe cya kabiri mu bayisuye bari Abanyarwanda batuye mu Rwanda. Ndagushimiye uruneze yombi kandi subscribe kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi by'ubutaha bitazagucika kandi ndusigire igitekerezo cyawe. Niba hari ubuzima bw'inyamaswa cyangwa ubwa parike wibaza wifuza ko tuzakuganiriza w'ubutaha, byandike muri comment ubutaha tuzabiheraho. Ndabashimiye, njye nitwa Joshua Byiringiro, iyi yo ni Road to 50. Road to 50. Road to 50.